Intambara irakomeje hagati ya Israel na Palestina. Mbese iyi niyo ntambara ntagatifu bavuze? Ni mukiganiro isi nabantu mwateguruwe kandi mukagezweho n'intararibonye mu itangazamakuru, akaba n'umushakashatsi ku mubumbe dutuyemo Juda Manzi kuva muri studio za Cape Max TV. Intambara irakomeje hagati y'Abayisiraheli na Palestine. Mbese iyi niyo ntambara ntagatifu bavuze? Ni mukiganiro isi nabantu mwateguruwe kandi mukagezweho n'intararibonye mu itangazamakuru, akaba n'umushakashatsi ku mubumbe dutuyemo Juda Manzi kuva muri studio za Cape Max TV. Mu kiganiro isi nabantu, reka duhere mu mugabane wa Aziya, aho dusanga igihugu gito cyane cya Israel na mukeba wacyo Palestine. Mbese tugiye kubabwira mu ncamake iby'ibi bihugu tutarinjira mu ntambara zirimo kubera muri Israel na Palestina kano kanya. Kugira ngo musobanukirwe ibya makuru nuko dusubira inyuma gato mu gitabo cyahumetswe n'Imana aricyo Bibiliya, kugira ngo tumenye iby'iyi ntambara. Twihuse gato nuko igihugu cya Israel gifite amateka yihariye y'intambara, ndetse kikagira n'amateka yihariye y'ubusabane n'Imana ya Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mu myaka kera muri Israel nta mwami wabagamo, mu gihe andi mahanga yose yari afite abami babayobora ibihugu byabo. Ariko muri Israel siko byari bimeze, kuko Imana niyo yari umwami wabo. Ariko mu nyuma kubera Abisiraheli bacumuye, bagezaho bayisabira umwami, nuko Imana ibaha umwami nkuko babyisabiye. Umwami wa mbere wa Israel yari Sawuli, akurikirwa n'umwami Dawidi n'abandi. Igihe cyose igihugu cya Israel iyo cyaterwaga n'abanzi, Abisiraheli batakambiraga Uwiteka, maze Uwiteka akabarwanirira. Impamvu nuko Abisiraheli bari rubanda nyamuke ugeranyije n'amahanga yifatanyaga hamwe akabatera. Nyuma y'imyaka myinshi Imana yabwiye Abisiraheli, nyuma yo kugomera Imana irababwira iti, nzabatatanyiriza mu mahanga yose yo ku isi. Iki gihugu mureba kizahinduka itongo. Imana iti, ariko nyuma nzabagaruza ukuboko kwanjye aho muzaba mwaratataniye hose kugeza ku mpera y'isi, nibwo muzamenye yuko ndi Imana ifite gukomera kwinshi. Nyuma y'imyaka myinshi baratataniye ku isi yose, barongeye bariteranya maze bagaruka mu gihugu cyabo. Ariko kubera ko cyari cyarafashwe n'andi mahanga, Oni yabahaye agace gato cyane ko guturamo. Mu gihe gito cyane bakwije ubwenge, bavumbura ibintu byinshi cyane, maze amahanga aratangara. Bakimara kwishyira hamwe, bariyubatse maze basaba Oni ko Israel yakwemerwa nk'igihugu. Wahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Harry S. Truman, yahise abyemeza nta kabuza, maze ku itariki 14 z'ukwa gatanu 1948 leta irashingwa ku mugaragaro. Kuva iyi leta yashingwa, yagiye ihura n'ibibazo by'intambara z'Abarabu bishyiraga hamwe maze bakarwanya Israel. Ndibuka mu ntambara y'ubwigenge igihugu cya Israel cyahuye na mbutiyaje yo kurwanya ibihugu 10 by'Abarabu bishyize hamwe, maze Israel irabanesha. Iyi bayise intambara ntagatifu, Holy War, intambara ya Sinai, ndetse n'intambara yiswe intambara y'iminsi 6, 6-day war. Kuba tazi, leta ya Israel ifite ubuso bwenda kungana n'ubw'u Rwanda ho gatoya, ni kilometero kare 22,145. Reka tugaruke gato mu masezerano Abisiraheli bafitanye n'Imana, nuko batajya baterwa ngo baneshwe. Ntibibaho kabone naho Amerika n'Uburusiya byayitera, ntago bashobora kubanesha. Nta bahanga cyane mu bya gisirikare. Umugabo wo kwihamya ni Idi Amin Dada, icyebe kikaba na perezida cyayoboye Uganda. Kuva Abisiraheli bahunga igihugu cyabo nk'uko Uwiteka yababwiye, igihugu cyasigaye munsi y'Abarabu aribo Palestina. Aba Palestina ntibaca uwaka n'Abayisiraheli kuko barabanga cyane. Amakimbirane akomoka kuri rwa rusengero muzi rwa Salomo yari yarubakiye Imana, ariko bwambigane Nebukadinezari bw'i Babuloni bwaraje maze rusenya rwa rusengero. Nyuma y'imyaka 585 hari harasimbuwe urwo rusengero, harongera bararusenya maze bahashinga umusigiti. Ariko icyanditswe kera kivuga yuko nyuma bazongera bakubaka rwa rusengero, the temple of God. Intambara ya Israel zagiye zibica bigacika n'Abanyapalestina, ariko intambara yateye ubwoba ni intambara irimo kuba. Ubu tuvugana hashize iminsi 6 gusa intambara ivuze ubuhuha. Reka turebere hamwe icyateye intambara. Nyuma ya Palestina kubona ko bikomeye, mu myaka y'inyuma gato habayeho amatora, maze umutwe wa Hamas utsinda umutwe wa PLO, the Palestine Liberation Organization.
ariko hari ubuce bugeze kuri butatu bwemeye ko kuyoborwa n'Abisiraheli, aribwo West Bank, uburasirazuba bwa Yerusalemu ndetse na Gaza Strip. Abahanga bavuga yuko umutwe wa Hamas ari organization yabayeho kugira ngo ibe umutwe w'iterabwoba cyangwa w'ibyihebe. Hamas, umutwe wa Hamas uyoboye agace ka Gaza. Reka twinjire mu ntambara. Ijoro ryo kwa mbere tariki 10 z'ukwa gatanu mwaka 2021 nibwo bitunguranye cyane umutwe wa Hamas kuva muri Gaza barashe ibisasu bya misile muri Israel. Abisiraheli bumvaga ari nk'inzozi. Ibisasu bikaze bya misile byarashwe n'umutwe wa Hamas birasa leta ya Israel, ariko kubw'amahirwe ntago byinjiye mu murwa mukuru wa Tel Aviv, ahubwo byaguye mu mujyi wa Holon bugufi bwa Tel Aviv. Uyu mutwe wa Hamas ngo wari mwigerageza ryo kuronshinga cyangwa mu kinyarwanda kumurika ku mugaragaro ibisasu bafite, niko kubimurikira koko muri Israel. Ibi tubabwira ntago ari filime, nibirimo kuba aka kanya tuvugana. Ibisasu byo mu bwoko bwa rockets 7 nibyo byarashwe na Hamas mu ijoro ryo kwa mbere, biraswa i Yerusalemu n'akandi gace kitwa Holon ndetse na Beit Shemesh kuva muri Gaza. Ngo impamvu yatumye ibi babikora ngo n'Abarabu 300 bihoreraga bakomerekeje na polisi y'Abayisiraheli hanze y'umusigiti witwa El Aqsa. Kwa kunzi ba Idi ntabwo yabagendekeye neza kuko byari amasasu gusa. Leta ya Tel Aviv ngo yumve ibibaye, bakubiswe n'inkuba barumirwa. Indege z'intambara zo mu bwoko bwa kajugujugu zahise zoherezwa n'umujinya mwinshi. Leta ya Israel reka tubereke urwishigishiye ko arusoma. Inama y'igitaraganya yari yobowe na Benjamin Netanyahu yahise iba bwangu. Yari inama y'amajenerali gusa. Ikarita Palestina na Gaza bahise bayishushanya bundi bushya, maze rwaruru rumuri ruba umwijima muri Gaza. Mu gitero cyabaye kuwa mbere abasirikare 7 ba Israel bahataye ubuzima. Mu magambo akakaye, Benjamin Netanyahu yatangarije abaturage be mu gihe burayo, yaravuze ati abakoze ibi bintu bazabyicuza kandi bazabihanirwa. Na magambo ya Benjamin Netanyahu, minisitiri w'intebe wa Israel. Abarabu babonye ko Abisiraheli bakataje basabye imishyikirano by'igitaraganya na leta ya Misiri, maze Benjamin Netanyahu arabatsembera. Ibisasu byo mu bwoko bwa rocket ibisaga 1000 byarashwe n'uyu mutwe wa Hamas kuva muri Gaza. Ariko kubera leta ya Israel yirinze, yakoze icyo bita Iron Dome Missile Defense System, maze ibisasu byo mu bwoko bwa rocket uko babirasaga ni nako byahindukaga umuyonga, maze bikaburizwamo na system twababwiye haruguru ngaho, Iron Dome Defense System. Iron Dome Missile Defense System ni system y'Abayisiraheli bakoze kugira ngo birinde aho misile zose ziza zerekeje ahantu ziba imiyonga zikagwa ndetse ntizigire kizangiza. Leta ya Israel yahise ikora icyo twise Operation of Wiping Hamas Militants. Iyo operation bavuze yuko batazigera bacogora namba mpaka babonye ko ibintu bibaye neza. Hamas ubu iri mu kaga ndetse na leta z'Abarabu zibunga mu nkokora ubu nazo ziri mu kaga. Ushinzwe umutekano muri Israel yatangareje amahanga yuko icyo Hamas bakoze ko bibeshye indoto zabo, bati ubu twishe umukuru wa Hamas n'abandi basaga 50 bo mu mutwe wa Hamas. Yongeraho ati iyi ntambara ntizigera irangira. Yongeraho ati iyi ni intangiriro, ntaho turagera. Abantu basaga 100 bamaze kugwa muri imirwano, utarabariyemo abana ndetse n'abandi bakomeretse. Inyubako ndende muri Gaza, indege za kajugujugu zazishyize hasi. Ubu Gaza n'umwotsi uri gucumba gusa. Iyi ntambara benshi bayikomeje kwihanga amaso. Mbese izarangira gute iyi ntambara ya Israel na Gaza Hamas ibiri mu kaga? Ntugacikwe n'amakuru yacu kuva muri Cape Max TV. Cape Max TV ni ahantu heza ho gushakira amakuru.